Ah, pruko basini bodega. Bapurukuto sasa. Oh, pesa, mesa, mesa. Ngo pesa. Ah, pesa, pesa, pesa. Ngo pesa. Pesa, pesa, pesa. Simarungu pesa, pesa. Yego. Ah, nesi pesa, pesa. Shaka ubwenge gipfugusa. Ngichaka chikundi mara chishe no mu mutwe. Umva bageze kuri pesa ngo nta mafaranga mfite, kagwe mu ruzi. Karim kandi wangegera asa tukagenda. Ma. Yaka wasize ku buriri kimba yarijanye uruzongera kwambara iki? Amazahita avuga ngo twaye. Nta mbeba Ukavuga ngo twanayigurishije. Sinyitesheje imbeba yari yijanye. Wari ugiye kuyishakaho iki nangwa wari Ko ugiye nsanze ko kuyambara? nsanze warugaritse ku buriri hejuru, nari nzi icyo urarumaze. Mwana we uzakora amahano. Genda Tugende ukore ma. ikariso yawe nyoko. Twajya kuri ya ndege yo mu gasoko, barahari abantu bahari. Ugiye he? Muri ka kazi muzanagamo amafaranga. Tuzanagamo inoti ze. Ingo pe, ntako muba mutagize. Nimbona amafaranga menshi ndatanga indi kariso y'ingwe. Iyi waba ugize neza. Ngaho mugende, mugire mugende bana banje rwose, muba mwangwanyeho pe. Nanjye ndaje ndabafatira iry'uburyo kuko ntako muba mutagize. Bwa mugende, nanjye mbafatiye iry'uburyo, muhahe murongo. Njyewe nindonka ndaza nakuzanira cya gikariso cy'ingwe. Gari amafaranga yose nimwe muyakuraga mu kirere. Hari Turagenda. Ubundi hariya niho gabaga. Habaga igihe ngize ubwoba ngo mubaga mwagibye Tubaga twatunutse ra. Habaga n'igihe umukire aje, urumva, yatavuga ngo ndi gushaka abayede bakuja kumukorera mu rugo, tugahita tugwara. Agahita abajana. Muje mugenza gutyo, muje mugenza gutyo, niho muzavamo abagabo basobanutse, uburyo muzatunga n'ingo zanyu. Tunga agasurugo cyangwa batunga. Urugo bararutunga. Ehe, ntabyo. Urugo warwahirira ibyatsi rukajya urugo. Cyane nyine. Nose ubasha kururagira. None se urugo, kugira ngo umuntu agire urugo biba bisabiye umugore, abana, Ni uko wavuze ngo tugatunga urugo nk'aho baruragiraga. Ingo zanyu Suma, nyine. hari Abantu ikintu se nibaza. bavuga Watubyaye uhennye gutyo? Yego mana, none se ko ari ugusaza. Wowe watubyaye umeze neza, ugendaga neza. Ubu ni imyaka. Niyo mpamvu uriya rukariso Ni imyaka iri rwakwedutse. kungira gutyo. Ingo. Ndakeka rurakinze. Hey. Soni. Soni, arewe. Ubwo uranzendekeye muri iki gitondo, mbabarire Niko sha, cyane. umva nkubwira yo wandaya. Mu buzima bwawe. Indaya ni nyoko. Indaya ni Mu nyoko. buzima niko nkubwiye. Indaya ni nyoko, ndakuyamye, indaya ni nyoko. Sobanura Ni wowe. iki? Na. Ubu muragiye mu kazi bana banje. Ngaho nimugende, nimugende. Wagiye Kuko wanyuze ibi. murampahiraga pe. Turagiye. Nimugende, nimugende muje kureba ko mwazana ayandi, turebe ko turara tuyishize ku ziko. Ubundi. Ndabakundaga cane. Ugomba kudukundakunda. Kuko mubaga mwampahiye. Na Ngaho munyaruke. Munyaruke. Munyaruke nanje. Turagiye. Kugira ngo nje kureba Suzana. Nta kibazo, ntushaka kugenda turakinga. Genda nta Turakinga. kibazo. Oya. Reka nsige mfunze n'ubundi ndabizi muri. Ese ko natwe twigendeye fundi? Kurindangaza. Oya da. Ubundi ko hari umuntu utegereje ugiye kudusanga hano kugira tugende. Nta kibazo. Ajya kureba Genda. Suzana uko ameze. Jya kumusura. Tujya gushaka inoti. Narwo ruzi ngo tubaga twagiye ku kiyede bararutemye mu bwonko rwa Babonye ko mama. guhanura birimo inoti. Harimo amafaranga. Atangiye kudukunda. Tugafata ibitego tugiye ku kiyede narwo rukemera. Agashyira mu nzu. Ajugunya amabyi mu nda. Apu. Nawe arafunze ngo turagiye. Ajugunya amabyi inda waje ku kiyede. Nzi ariko batagirana. Aho ubundi. Nakunda se. Ko natarimo amavuta uwo munsi. Oya, ariko ese hari ikibazo? Ngo maze. Umuntu yatagira ngo birabujijwe kwinjiramo. Wowe kwa kundi urumva ugahita uzamura ukuboko, ugahita unavuga n'ibifaransa. Marijina. Opete kire. Marupuku Opete pasa. detayi. Oh, shinkaramento. Noneho ugatugiye urumva noneho iyo uri kumukora mu mutwe ukagenda urashiramo imbaraga niwe yumvaga nyine ko Mwuka Wera ari kuza ari kumunyagaza kandi ari njyewe ugatu opesekire oramberi papa se detail gutyo mazi singarama ugatu namubwira ngo azagura indege akarindagira indege si barayigira tugende si barayiguraga kiza tugende nyine nkawe si uri gushereka iki nyine gushereka iki nyine tuza turakuzi twarakumenye muri karitsiye ntabwo twazaga kandi niba ugera witonde ufite agasatuye kandi wabyaye n'agasatuye umva buretse ibyo uri gukora ninde wakubwiye ko nabyaye agasatuye nabyaye akabumbye mame akwiyamye gasopo ntabyo uzi si ubwo ibintu bikoze mu rugo rwanjye ubundi sema ibintu byo bikoze mu inzoga icupa niyo usamba icupa rimwe icupa wose usambaniraga ubusa ababyeyi muri mubi ubusa muri mubi niba numvisha muri gusakuza kareka kuba karagutukisha witonde witonde we umva nanjye nagushonda nagushonda we umva wareka kumfata wareka kumfata nk'ica wareka kumfata nk'ica umuntu hano ukansema nanjye ndakubwiye ngo umva. Umwana ukuntu utera agatensi yo gukata ukayikata tugende inyuma oya aho ni divanse n'inyuma akimbere uhita ngo tugende ariko murekera itonde itonde nkurekere umuntu hano itonde nkurekere umuntu itonde soni murekera nyirankora gato arakangu nkawe umva agize amahirwe agusanga iwawe agize amahirwe basha agusanga iwawe rero ngaho genda genda maze amahoro urwanira ari kumva kamvira mu rugo gadasiga karasuriye nawe nagenda nyonge se Uraho Suzana. Suzana uraho neza. Amakuru. Akuru ntayo pe nararwaye. Yewe ndi kubona ari ntayo koko. Wafashwe ute? Ayiwe numvishe umubiri uri kunjya mana yanjye. Ubu ndi kumva neza neza ndi gutitira. Muno wose ari kundya, umutwe ukandya. N'amaguru yose agatitira nimba ari malariya narwaye. Ntabwo nibya bigwara njaga ndumva by'inzaduka. Wabona nawe atari byo byagufashe. Ntabwo mbizi. No kuruka. Ntabwo ni rwa rumanika dore ko imyaka tugezemo ibitoroshe. Akaba ari rwo ruri kukugugura. Bari indwara z'abakecuru. Kumva ameze nabi cyane. Nanjye ndarugiraga iyo rwanganduye ngugunye rukamfata mu mugongo. Mbese wari urukizwaga n'iki? Yego yego. Komera. Muraho neza. Komere mukomere. Uyu mukozi w'Imana ugusuhuza. Twaturutse i Kampala turi guhanurira abantu bagakira. Bagakira burundu burundu. Bagakira burundu. Ari ikintu bitaga ikiyoka kimanika. Gifata gato kigatambika kikaza kikagera mu mugongo. Nuko gukoraho nuko gutegata kibirengetera. Ubu si iyo mfite mwansengera Vuga niba ufite gahunda ufite ubuyoka bungana gute? Ntabwo nzi ko rungana ariko iyo hagati Rwagatiraga hano. Ni Ni rwa ruyoka rupimye toni 3 rwa hano. Ubu ntasizemo umukandara wasanga pfukama tugusengere uratukira. Nashaka ate gupfukama. Ehe. Ubwo ingwara zose zindimo zeta zikira burundu. Ifate ku gatima ngucyo. Ifate ku mutima ngucyo. Ngucyo. Nawe urashaka gukizwa? Urawe ntabwo abishaka. Twikomereze, twikomereze. Shaka upiki kumana gato. Donata, ntabakubuje kunyura muri kamera. Shaka upiki kumana kumadada. Ongera usubiremo. Shaka upiki kumana kumadada. Ngaca bugufi dusenge. Yego. Sha puki ni machitu bagadaye. Ngubwo budayimoni urwaye burakira. Sima gatekaba. Byose biratabigenda mu izina rya Yesu. Singa na pesa. Ngiyo singa urwaye hano. Aha, biratigenda. Singa na pesa. Ngo na za zindi zo aho mu mugongo za singi zose ziratazikira burundu. Bo singa bo. Bo ngubwo byakunzwe Imana yabyemeye urakira. Ya singa na pesa. Singa. Utabuze n'ibicurane. N'ibicurane ubwo byakize. We, singa na pesa. Ngo pesa ngo tanga amafaranga, Singa na pesa. Nshakaga intuzi ibiti by'ikinyarwanda nkashaka ibibyatsi mbazi imiharavumba impuza n'agakukuru. Kahise nkunda no kurya igikukuru no mu biryo abandi numvaga abakecuru bari kuvuga bati iyo batetse nk'uturyo bagateramo agakukuru ngo ni byiza. Kuko njye nta nubwo mbikoraga. Oya uzihangane ubikora urebe ko rwacurama umuntu asinziragaho kabiri. Ugize neza kuza kundeba pe. None siko maze iminsi ntari kubona uri guhinguka ku irembo. Mwiza rwose. Nkavuga ngo nze kureba ukuntu umeze. Maze iminsi naraheze mu buriri yuko nimbonye akazuba karashe ndavuga nti reka nsohoke ndebe nota akazuba. Ni ukuri pe ubu nibwo usanze mvuye mu nzu. Ihangane ndareba uburyo nagushakira ibyo byakatsi. Uje uranywaho buri mu gitondo mironko urebe ko hari uko byagenda wenda kiracurama. Amavunja go mwagavuze. Nayo twayagize byose birakira tanga. Ko gakirimo. Yaragira ngo mwigere wawe humura. Aha, singa na pesa wewe. Pesa tanga amafaranga. Singa na pesa wewe singa na pesa. Ntabwo tugukijije. Amafaranga giki? Amafaranga bagutemye mu murangize amavuta umukono gatahari. Nta mafaranga ufite. Nibicurane bikumba bikirimo none ngo ndakira. Aho ureba kuri urumana. Ntabwo ni nakira. Munagusengeye ngo nagura pesa. Ntabwo ni nakira. Uruhije ruturutse. Ruturutse. Ese duhagarike twebwe tumuhagarike. Simwe mu mpagaritse ndi kwigendera. Sinagomba kutwishyura. Amasengesho sinagorwa amafaranga. Nuko turirwa turi kwasama nta gafanta. Reba ndasamye. Ne. Urasamye. Reba nga ingo n'amavunja ni uriyoka. Ngo n'ibicurane ruzaje rumukaro. None siko bikindimo mu nsengero. Murabateka mutwe mwe. Ahubwo ndabatabariza babafata. Uhita ahubwo. Muri babanye bari gufora abantu ngo mu rugwi. Mu nsengero nta nijana rufite ngo mu nsengero. Ngoya ngo ndwara ngo ikiyoka kiraza kikamfata. Amasengesho kanyu ntaco gamatsi. Ngo n'amavunja ngo n'ibicurane urwara n'umutwe ahubwo. Ndi gupfuna none ngo murangire. Amavunja ngagagarandaga ubwo si uruhwije ibintu ruduhuje narwo twigende. Mu nsengero nta mafaranga ufite. Rero nakubwiye ngo mu kanwa kamwe kazagwana amavunja nk'ikiro. Nta mafaranga mfite. Ucuranye imitsatsi. Angegeraho. Mana we wa mwana wanjye yambye ngagiye kunshakira abana ngo baze bansengere ubu nanjye ndamutegereje nimba yababonye nimba atababonye simbizi. Mama we karame babonye amasengesho wari wanumye baraje. Baraje. Barambwe ngo hari utuntu bari bari gukora iwabo ngo twe dutegereje iminota mikeya ngo barahita baza babasengere. Ngo Suzana we nanje reka mbe nicaye negereza agatebe hino nanje mbategereze ndebe ko nanje bansengera urumanika wenda rukagenda nanje nkareba ko nabyungukiramo nkareka kuba ndamiragura birabi. Reka dutegereze abo bantu turebe icyo baratubwira n'ukuntu baradusengera. Kadutegereze. Numvaga ngo barasengaga ibintu ngo bigakoreka. Baranahanuraga. Ngo pe niko umwana wanjye rero ari kubimbwira. Buriya baratubwira n'ibyo turwaye. Buriya barabitubwira. Wasanga ari n'amarozi. Anasanga turi kuvuga gutya indwara z'abakecuru. Bari gutindara. Nubwo utegereza ngo baraje mu kanya. Ngo mu kanya saa sita baraba baje ubu ubwo bari mu nzira bagiye kuhagera. Reka Mureke dutegereze turebe nubwo batinze si ariko bari. Ko wajyamo barazi. Ugeze ryari? Mata ya so. Sata. Aho. Dore naba mvuye kuzana nabo. Mukomeye namwe mukomeye. Mwebwe muje Tugenda ugeze ryari? Mwebwe muje gusenga. Uzagenda ugeze ryari mabya yaso? Hadutwara iki? Reka nkubwire ukwijijisha kwa mama yadutwara iki amafaranga mama. Gira nuwe turasengera mwa. Uyu si mama se murasengera none ninjye urwaye. Nk'uyu. Oh, ndi kubibona imitsatsi iri gupfuka. Akizakira mu. Bashizemo ibigimba. Gira musengera. Shatere marijina barakuroze. Ni abazimu ufite abazimu bafite ufite umuzimu w'umukara ufite amahembe 92. Imana iramye tugomba kuzamobera ngo oh sema rodo makomasi tubogo. Ufite inzoka mu nda zigenda burundu. Amurukupo desi ku mateko. Bakuroze ibikimoda. Ayiwe. Shatere magina. Mufate nta musenge muri gufata hano. Sima ko poraketo. Imodoka ikurinze impanuka. Amalokuchikumo. Ariko muduha amafaranga. Sepone. Byose biragenda. Alokube. Yego. Piso kuri maneke tubada. Imana iravuze ngo. Oh pakati kuma. Byose bikuvemo burundu mu izina rya Yesu. Mateko maraze kopa. Mu Yesu. Siko marekutu. Yego. Amurukata. Imurukate zose urwaye zigende burundu. Ini sika na muru. Na za sika za muru. Abutu mata. Pruko basino mateka. Za pruko sasa urwaye. Oh peso meso meso. Ngo pesa. Oh pesa pesa pesa. Ngo pesa. Pesa pesa pesa. Si marungu pesa pesa. Yego. Nesi pesa pesa. Amafaranga mfite rwose. Nta mafaranga mfite. Ubuze bukibashyibagiye. Nkabikubwira uruhije kuza hano ngo amafaranga yaragurishwe. Nasa abapasiteri iyo bagusengeye umuntu bamucaga amafaranga. Rwa rukwigwaza mu bikintu uzi ko rutaraduheba. Kuza hano. Nyenyenye ngo yaho ikiyoka hano ikigugugune kigwa nyoko. Mwana wa wenda niyo musenga muri gufata n'uru. Ziba wakigwije wa shaka ubwenge gipfukosa. Ngenye kikundi mara kishe no mu mutwe. Bageze kuri peso ngo nta mafaranga mfite kagwe mu ruzi. Nawe ntuzongeye kudushaka n'undi muntu. Banga uriya akafatira hano rukuguza rugenda mu mutwe. Tugende. Kwakemaze. Bimbesha ngo bigiye mu kazi naho bigiye kuba biratuka umutwe kansohora ibyago koko nanjye bagiye kuja barambara mu batekamutwe umva ntabayiraramo mbishire hamwe umva ntibarayiraramo batekeye imitwe bambesha bagiye mu kiyada naho bagiye guteka imitwe. Mama, ni ibiki atetse ikizi none ubu nawe atetse kandi tuvuye mu kazi. Muvuye mu kahe kazi? Muvuye mu kahe kazi? Barogora rw'usenge rwanze no kutwishyura. Mumbeshe ngo mugiye mu kiyede ngo mugiye gukorera amafaranga naho mugiye kwirirwa murateka imitwe koko. None kari ikibazo cy'ubukene. Ubukene si amafaranga ari gabuze. Mwakwemera mukaburara ariko mutiriwe muraja guteka imitwe. Mugiye gutuma bangira urwamenyo ku musozi. Gutwara kandi Ntasoni. Wicaraho, uri kwicaraho, ninde waguhaye uburenganzira bwo kwicara? Njyewe namaze gufata umwanzuro. Namaze gufata umwanzuro. Nakubwiye ngo tukumugurira ikariso, ubwo si ukora atari kuduherukana. Wabonaga tuzananye amafaranga tukaguhahira, bagiraga ngo yari kuva mu kiyede. None se ko mwari mwambwiye ko mujya mu kiyede mukaja gukorera amafaranga, mwari mwambwiye ko mwirirwa muri guteka imitwe ku musozi? Iyo kariso wambaye aho yaturutse. Muzayireka. 200 wowe uzi ngo wayikura. Nje rero nabiyamye kunshogoranya kuko ubutekamutwe bwanyu nabumenye, namaze gufata umwanzuro, ntimurongera kwinjira muri iyi nzu, buri wese afata ke. Fata ibyawe, fata ibyawe, fata, fata nawe, fata ibyawe mugende, kuko murandambiye guhora muri kwigira gutya koko ku musozi koko mugiye kuba igitaramo ngo abana bakankindi ngo nabatekamutwe, nimuzajya kubakandagira. Nasinye, nabisinye, reka nigendere, muje kureba iyo muja guhambaye ko bimeze, ngegera gusa. Nagaya amakaso kwa kugurirwa garu rero wambara ikibuno kandi uwo wabiteye nakubwiye tujye kwishakira akazi kanga ngo tugende kugashaka. Rero ko nkugira inama, tuje guhanura Ubuganda aho bagiraga impuhwe. Mu Buganda tugende rero. Mwaza kuri njyewe kugira inama.